Tubahe ikaze amakuru yacu y'imikino. Nizere ko mumeze neza cyane, muri by'umwihariko abafana b'ikipe ya APR muri hera. Abafana b'ikipe ya APR muri heka, rimwe nshaka, nimwe nshaka, imuze twiganire ku ikipe yanyu mukunda ya APR. Nyamukandagira mu kibuga kikarasa imitutu. Abafana bayo, nimuze tuganire ku ikipe igororotse ya APR igororotse. Ariko mbere na mbere, abafana bayo, mubanze mukande subscribe, mubanze mukande icyo bita subscribe. Subscribe nizere ko mwamaze kuyikanda, ubundi twimanukire mu miro. Ikipe ya APR ikomeje kugenda icanga abantu benshi, bavuga bati: "Rwose ninde ugomba kujya hanze? Ese ni bande bagomba kujya mu kibuga?" Ko ikipe ya APR iguza abakinnyi bakomeye kandi bataje kwicara, ukibaza ngo noneho APR igororotse ni iyihe? Ese ni ukubera iki runaka yajya hanze? Ese ni ukubera iki noneho yaba yajya mu kibuga? Ibyo byose nibyo tugiye kurebera hamwe. Fashe umwanya ngo mbanze mbahe ikaze, ubundi ibintu bigende neza cyane cyane cyane. Abaherereye amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba, iburengerazuba no mujyi wa Kigali, abaherereye hanze y'u Rwanda, mwese mwese tubahe ikaze kandi tukomeje kugenda tubashimira urukundo muri kutwereka, ubundi ibintu bigende neza cyane cyane cyane. Reka nzi tuyatangire. Ikipe ya APR, nyuma yo kongeramo abakinnyi bagiye batandukanye barimo Abagande babiri n'Umunyaburkina Faso umwe, ikomeje kugenda icanga abantu benshi, bavuga bati: "Ese ninde ugomba kujya hanze? Ese ninde ugomba kujya mu kibuga?" Ibyo nicyo kibazo turi kwibaza. Abakinnyi bafite amahirwe yo kuba bajya, ubwo twayita amahirwe ra, abakinnyi bishoboka ko bagomba kuba bajya hanze rwose uko byagenda kose, ni hagati y'abo bakinnyi urambwira uwo wahitamo, wowe ukaba wamutereka hanze. Hari umuvandimwe bita Aliyuni Sone, agasimburwa n'uwo bita Yunusu w'Umunyarwanda. Ese defense ya Yunusu n'umuvandimwe bita Kirema ntacyo yari ibaye? Niyo mpamvu abantu bavuga ati Suwane agomba kujya hanze kugira ngo b'abanyamahanga bo mu bice by'imbere biyongere babe benshi. Suwane akajya hanze, bakavuga bati uwo bita Engineer Tadeo Lwanga hanze. Undi muvandimwe ugomba kujya hanze, ugomba kuvamo ujya hanze, ni Lamine Ba n'uwo bita Dauda. Ni Dauda, Lamine Ba, Suwane. Aho hagomba kuvamo umwe ujya hanze rwose, hagomba kuvamo umwe ujya hanze. Ese ninde? Ni Lamine Ba tuzi, top scorer wa APR n'ibitego bye bitatu? Ese n'uwo bita Seydou Issoufou Dauda? Ese ni uyu muvandimwe bita Aliyuni Suwane umaze igihe akina defense rwose yo mu bitabo, defense nziza cyane, abantu bari bakomeje kugenda bashima urwego rwe, bavuga ati rwose we n'uwo bita Niyigena Clement, iyi defense niyo y'umwaka, niyo ya shampiyona, niyo defense iyoboye izindi rwose, bavuga bati niyo defense yitwaye neza muri uyu mwaka w'imikino, muri iki gice cya phase. Ubwo ni ukugenda turebera hamwe: ese ubufatanye bari bamaze kugirana buraza gusenyuka, wenda baba hasubira umuvandimwe bita Yunusu? Iki ni ikibazo nibaza, ariko nawe mubaza wadusubiza muri comment, ubundi ibintu bikagenda neza cyane. Abafana barakubwira bati rwose ikipe yacu ya APR yaguze abakinnyi, igura abakinnyi beza, ikora icyo bita transfer twishimira, ariko ikibazo dufite ni kimwe rwose, dufite ikibazo kimwe gusa, dufite ikibazo cy'umutoza bita Darko Novic. Dufite n'impungenge y'uko abakinnyi bashyashya twaguze rwose ashobora kutazabaha umwanya wo gukina, cyangwa rwose akabica mu buryo runaka, bakaba batakitwara neza uko byari bikwiriye, bitewe n'umutoza mubi baba bafite bita Darko Novic. Abafana bakubwira bati rwose ubuyobozi nibugire burebe igikorwa, wenda bamugire umutoza wa kabiri, ariko rwose uyu mutoza kuba atoza ikipe ya APR, abafana benshi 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 aho baherereye henshi hagiye hatandukanye bikomeje kugenda bibatera impungenge, bavuga bati rwose nta cyizere dufite, abakinnyi twaguze tubafitiye icyizere, ariko umutoza bita Darko Novic si ubwa mbere, si ubwa kabiri yaba yishe abakinnyi ikipe ya APR yaguze, rwose akagenda akabasubiza hasi, urwego rwabo rukagenda rukajya hasi. Ubwo ni ukugenda turebera hamwe ese ikipe ya APR nyuma yo kugura abakinnyi, umutoza we yagize icyo ahindukaho cyangwa umutoza aracyari kwa kundi? Rwose agomba kuza akora icyo bita kuvanga ibintu, ubundi ibintu bikadogera mu ikipe ya APR. Twese ni kugenda tugenda tubirebera hamwe, ubundi ibintu bikagenda neza cyane. Abafana b'ikipe ya APR, nimwe nshaka ko twiganirira. Ndashaka mumbwire ikintu kimwe, ijambo rimwe ku mutoza bita Darko Novic. Darko Novic, ni irihe jambo wamumbwiraho? Ese uzabasha kumwihanganira? Ese ubona ikipe ya APR ikwiriye kwihanganira umutoza bita Darko Novic, cyangwa rwose ubona igomba kugenda ireba uburyo basesa amasezerano y'umutarama akaba yakerekeza ahandi rwose mu gihe byaba bikunze? Ubwo ibyo byose uraza kubitubwira muri comment, ubundi ibintu bigende neza cyane. APR, sorry, uyu muvandimwe wita Djibril Ouattara, ayayayaya, uyu nguyu yakomeje kugenda aduhabya avuga ati: "Rwose naje ahangaha i Kigali gukora icyo bita itandukaniro." Baravuga ati: "Rwose ni umukinnyi w'umusore ukiri muto ugomba kugira byinshi agenda atanga mu ikipe ya AP." Muramubona rwose yambaye akajezi ka APR, ubona ko baberanye rwose. Avuga ati: "Ahangaha nje gukora icyo bita itandukaniro muri AP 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 APR." Nyamukandagira mu kibuga kikarasa icyo bita imitutu. Ariko abafana bayo ndashaka mbabaze: ese mubona batatu b'imbere bose APR yaguze bazajya babanza mu kibuga, wabo bita Denis Omedi Omedinho n'uwo bita Hakimu Kiwanuka n'uwo muvandimwe wita Djibril Ouattara? Abo bose ubona bazabanza mu kibuga? Ese umutoza aramutse atababanjemo wabyumva ute cyangwa wabyakira ute?